springtime, purer than sunshine, ever my song will be. Jesus, you're beautiful to Lucy, Joan na Ivan ku byago bagize babura umwana umuvandimwe n'inshuti yabo yacu twese. Uko dusanzwe tubigira umuco w'Ikinyarwanda, iyo umuntu agize ibyago nk'ibi ngibi, inshuti ze abavandimwe baramwegera bakamutabara bakamuba hafi bakamuhumuriza ntabe wenyine. Ni umuco mwiza tugira kandi tugomba gukomeza. Uyu munsi rero twahuye kugira ngo twongere hamwe twibuke Joseph. Mvuze mu magambo makeya ashaka yenda kuranga Joseph wari we, njyewe navuga ibintu bine cyane cyane byamurangaga. Just a few words about Joseph. There are three or four things that I would like to mention. He was a person who was very intelligent.
He was a friend of all. So he had many friends. He loved people, and people loved him. And the third thing is that he was a very calm person. As I was saying, sometimes we don't have the master of the techniques, and sometimes the techniques improvise to make things difficult for us. That's what happened. But I think from now on, things are going to be very good. So with no further ado, tudatinze nagira ngo dushyireho sinzi ko bikunda Jonas twashaka gushyiraho indirimbo Joseph yakundaga. So we would like to start by playing a song that Joseph loved. Tuvuga indimi zitandukanye ariko ndavuga mu Kinyarwanda. Ndaza wenda gusummarizing in English after. I will summarize in English after. After this, nyuma y'indirimbo ndumva I'm shaking myself. Indirimbo Joseph yakundaga kuvuga ngo nyuma y'ibi byose twabasha kuvuga, reka dusome ijambo ritoya. Twebwe nk'abantu nacyo twabasha kuvuga, reka twumve icyo Imana itubwira ku munsi nk'uyu nguyu. Turasoma mu byahishuwe ibice 21 umurongo wa 4. Tasa kusoma mu Cyongereza hanyuma tuvuga mu Kinyarwanda. And God shall wipe away all tears from their eyes, from our eyes. And there shall be no more death, neither soul, nor crying. Duhanagura amarira izatubabara izatumara umubabaro
muri ubuzima buzashira buri wese azagira umunsi we nkuko tubizi twese umunsi wa Joseph warageze natwe dutegereje wacu ntago nababwira ngo duhaguruke dusenge Imana hano ni hatoya ariko ndika twuhe Imana icyubahiro data wa twese uri mu ijuru duteranye nk'abashiki ba mama basaza abavandimwe ba Joseph tuje kumwibuka kuri uyu mugoroba databuja turabizi neza ko Joseph wamwakiriye umuhungu wawe yaragukoreye akiri muri iyi si natwe uradusaba ko twagukorera tukiri muri iyi si uratubwiye mu ijambo ryawe databuja ngo nyuma y'ubu buzima hari ubundi turashimye ku mugaragu wawe mu ndirimbo yakundaga yaravugaga ngo ibi byose bizashira mbane n'umwami wanjye ngo ndategereje nashize amanga ngo kuko aho nzahajya umwana wawe ari mu ishuru twebwe tugiye kwisabira databuja turinginze ngo turindire muri iyi si yanduye uturinde guranwa n'agahinda ka Joseph ahubwo mu mubabaro wacu no mu gahinda ko kumubura tubashe kurushaho kwegera ushobora byose Yesu Kristo waratubwiye ngo muri Yohana 14 murongo wa 6 turavuga ngo ningenzira ukuri n'ubugingo nawe ugera kwa data atanyuze kuri njyewe turinginze ngo twegere muri kakababaro muri aka gahinda mvuga n'urupfu rubi rwo kuzapfa nyuma tukajya mu muriro utazima harabizi yadusabye ngo nimugire ukwizera reka tugire ukwizera tuzabashe guhura a very good son a good brother and personally can witness that I've known Joseph more than 20 years or 28 years. Joseph was such a great boy, quiet, respectful, very focused, and most of all, a God-fearing person. I think most teenagers can witness that Joseph was exceptional. And that really made us proud. And it will always really make us proud too. Even if he has left us, I think his behavior will always be remembered. And many teenagers will always remember Joseph, that was a good boy. And at the same time, a boy who respects both his friends and, of course, grown-ups. On such a day, it's difficult to say much because I think that's why we're all here. We really feel that as we sit here, God is with us. And as we heard also in prayer now, that when God is with us, it gives us comfort and have a belief that Joseph is in the right hands of God. So because of that, even if we miss him, but let's really feel and pray to God that this evening becomes our evening of comforting each other, rejoicing God, remembering Joseph, and thanking our brothers and sisters and parents in Rwanda who are joining us on this occasion. It's a privilege to see that we are witnessing such an evening together. So Joseph, you left us. But we love you, and we always love you. And we always remember what you meant to us and the examples you left behind. So let me not say much, but let's keep praying and keep near Ivan and Lucy and Joanne because they really need our love and support. And for those in Rwanda also, I believe you are doing the same. You are near Joseph's dad and all the relatives in Rwanda. Thank you so much, Mr. MC, for giving me this chance to have a word. And I'm so happy and I'm still grateful to everybody who took his time or her time to come and join us on such an evening, which means a lot to most of us. And it's an evening which you always remember until I think we leave this world. Thank you so much. Before we go to the next point of this program, and meanwhile, if you still want to share a word with us about Joseph, please think about it, and then you have the mic for that.
uwakwifuza wese kugira ijambo tugezaho rijyanye n'uko azi Joseph n'ubuzima bwe ubwo ngubwo yatubwira tukaza kumuha urubuga ariko ikiye gukurikira nuko tujye kugira slide show ya Joseph tumwibuke tumurebe twibuke ukuntu tumukunda kuna yasaga kuna ari umwana mwiza muri iminota igiye gukurikira murakoze come in 2017 I couldn't get a house in the queue. So a good friend of mine and a brother, Ruben, helped me to find a place where to stay. I just can't feel how Lucy feels. Because when I moved in her place, there is not a single day she spent without thinking and talking about Joseph. Not a single one. For all the time I was with her. She took me in and called me her own son. She kind of behaved like my mother. I think they have something in common. She never wanted me to step in the kitchen. She never wanted me to do any housework. She treated me, I think, beyond being a son. And as I got to know her, I got to know everyone in the family, including Joseph. She tried to move Joseph. Oh, that didn't happen. She would go to his place every day to take lunch boxes, to take meals, and make sure that Joseph was very fine. And I just have too much respect for you because you're not only a parent, a good parent, I mean, you demonstrated the highest sense of responsibility over your child, even if he was old enough to take care of himself. Sweden, but I would have loved to be the first person to be there. Joseph, we were born same year, almost same month, and it's unfortunate that, you know, you lose kind people in your life. He was very disciplined. I could see that. And you called me your son before. I love you the way I love your children, and I want to thank you for everything you did for me, and say that, you know, I'm with you in spirit. And I pray that you get rewarded for all the fight you put up. Yeah? Only God can do that. None of us can reward you for that. Thanks to everyone who's been here. Thank you, Edgar, for your fine words. Nakababaje afite uyu munsi gerageza kukumva ko ntibyoroshye kumenya umuntu wakunze umwana we uko Rusi yabigize ukuntu ashobora kuba bimurimo. So each and everybody who took their time to come here and support us in this hard time. I don't know where to begin. There are no right words on this kind of time, but I would like to thank very, very much Dr. Heron, who was with us since Joseph was sick,
And I would like to thank Gloria and Matilda. They've been there since Joseph was sick. And I would like to thank the members of committee who have taken all this time to prepare all, everything here. I'd like to thank Ulf and Katarina. They have been almost like Joseph's parents. I remember when Joseph took student. They took student same time with Joanne. Joanne was in international school in Schaarhorn. Joseph was in Noterie. I couldn't be in the same place at the same time. But they offered. They were there for Joseph. They took all the responsibility. And I had to go to Joanne's school. So we all meet home. And they supported me very much. So I thank them very much. Katarina and Lou, they are behind there. And then there is another family, Miriam. That is a sister of Joseph. Joseph grew up and Joanne with Miriam's family. I have some pictures actually when they are naked. I didn't want to show them here. So Ulf, the father of Miriam, and Osa, they didn't manage to come here today, but Miriam represents them. So I thank them. Miriam comes from far away, but she took all the struggle to come and be with us. I thank Edgar for the very sweet words, which he talked about me, but I think he's the one who was the best. Really? You are wonderful friends. Ivan is happy to have you. I'd like to thank my children. I would like to thank each and everybody who have gathered here. Really, thanks so much. I can't thank you enough and finish it. It's a lot, but he could do things and you could even get irritated, even if he was meaning well. One day, I remember there came a drunkard man in our area. It was in the evening, and he kicked the main door. And we're all, when he kicked the door, he picked my bed sheet, teared it, came to wrap on the leg of this man, which was bleeding, and he called ambulance. Yeah, in his last days when he was in the hospital, he paid 3,000 to Sodemar Moshirkan, and we were all wondering why Joseph is paying all this money to the church. So I asked him, Joseph, you are sick, you are not working. Why are you wasting money? He said, no, I'm not wasting money, but I'm paying 10%. I said, 10%, but you are not working. He said, yeah, but mommy, when did you last pay your 10% in the church? This was funny. And I said, no, during Corona time, I don't remember. But he said he was like a father to Joanne and Ivan. Wherever he could say something, all could listen. And he never wanted to be a burden of anybody. Even when he was sick, he was so patient and didn't complain a lot. So thanks so much. Thanks. Turi kumwe ari mu kababaro ariko ari no mu byiza byo kwibuka ibyiza nk'uko bivuze Joseph yadusigiye bikaba urugero ku bandi
kandi bigatuma tumuhorana mu mitima yacu. Urakoze cyane. Umubyeyi n'abavandimwe ba Joseph kutugezaho amagambo meza menshi. Hari ikintu bavuze gikomeye cyane tugomba kuzirikana, n'ukuntu Joseph was resilient. He was resilient and he was comforting others while he was suffering. Nkuko benshi bayivuze, as many said, it's a lesson, it's a life lesson he left us with. So let's take that with we'll meet him again sometime in our life. Ndashaka kubaza niba hari undi muntu waba ufite ijambo ashaka kutugezaho ngo abe yaritugezaho. Mushiki wa Joseph, Joan, I would like to invite Joan to come forward and share some words with us. And that's speaking from the heart. So, from the heart, thank you to everyone. I really feel like you captured his essence. And for that, I want to thank old friends that are here, new friends, family, and everybody. So thank you. Thank you so much. So the next point on the program, if no one wants to come forward. Ndashimira abantu bose muri aho uyu munsi muze kwifatanya natwe muri ibi bihe bigoye cyane byo kwibukamo Joseph wacu. Yari umwana w'imfura yanjye, yavutse mu 1984 mu kwezi kwa gatanu tariki 16. Yarageje imyaka 37. Ubuzima bwa Joseph kuva ari umwana yakundaga indirimbo cyane, cyane cyane indirimbo z'Imana. Yari umwana ufite urukundo, yari umwana ubabarira. Kuva ari umwana ubuzima bwe bwose, mbese yari umwana ugira imbabazi, agakunda n'abantu bose, kandi agakunda n'ababyeyi be cyane. Joseph yatangiye gukunda Imana ari umwana muto cyane, afite ngira ngo imyaka 6-7. Yajya agakunda nko gupfukama ku buriri, ajya kuryama agasenga, kandi nta muntu ubimwigishije, ariko ukabona arabikunze. Yagiraga amagambo make cyane, ntabwo yakundaga kuvuga menshi, yavugaga make. Ikindi, Joseph yari umwana wihangana cyane. Ukunda Imana kwa Joseph, ndibaza ko abantu bakunda Imana ubundi baca mu bintu bigoye cyane, ibigeragezo byinshi. So Joseph yakunze Imana cyane, ariko shitani iramurwanya cyane, akunze kurwara. Ndibuka tuza muri Sweden, Joseph yasigaye i Bugande, aza nyuma y'umwaka umwe, kubera ko twari dufite ubushobozi buke, ariko dusanze inaha. Yego, umwana turabana, ariko aza gukomeza kutamererwa neza. Ariko hari n'igihe kubera kwizera Imana kwe, yaje kuza gusaba ko ashaka gukizwa, kuko ubundi yari abatijwe nk'umukirisitu ko nkatwe ababyeyi be, ariko aza gusaba ko ashaka gukorera Imana, nta muntu ubimubwiye.
arakizwa ngira ngo yarafite ubwo nk'imyaka 12 14 aza gukizwa arabatizwa mu mazi bigeze kwa umukristo cyane akunda gukorera Imana no mu rusengero hose aho yabagari yakundaga kufasha abandi ndetse no kugerageza kwigisha barumuna be ibintu by'Imana ariko aza kwiga arangiza gimnaziya cyo gukunda Imana cyane ariko muri uko gukunda Imana hari ibintu njya mwibukaho ntajya nibagirwa yarafite urukundo ku babyeyi be cyane ari je ari na sombyayi twese yaradukundaga ndibuka rimwe ku ishuri bigeze kumubwira ngo yandike ku muntu w'intangarugero akunda cyane umuntu mbese ukora ibintu byiza mbese nk'uko abandi bana b'abanyeshuri bandika kuri aba bantu b'ibyamamare ariko we yanditse kuri je anyandikaho ku buryo n'abari mu byabatangaje cyane yandika ati mama nsanga ari umuntu ari nsanga ari icyitegererezo cyanjye ukuntu adukunda twese njye n'abarumuna banjye kimwe ukuntu yatureze ari wenyine ariko akadukunda kandi nkabona iminsi yose aba akomeye ati numva nshimishije cyane abarimu birabatangaza muri icyo gihe mu myaka ye ndetse barimo bamwe bakajya baza kumbaza ukuntu namureze ariko nyine ndibaza ko byose Imana ari yo yabimubwiraga atari ibintu yibwiraga ya mu gukunda Imana kwe rero rimwe hari igihe njya ntekereza ibigeragezo bya Yobu nkavuga ntigeze ko nawe yaciye mu bigeragezo nk'ibya Yobu yakunze Imana cyane ariko nakomeza kutamererwa neza ariko ntigeze ateshuka ku Mana n'umunsi n'umwe iminsi yose yatwigishaga Imana ndetse akatwigisha ko tugomba gutura 1/10 ndibuka bamaze kumubwira ko arwaye kansa yafashe 300,000 kandi ubwo yari amaze iminsi arwaye adakora abyohereza mu rusengero turumirwa twese turambaza se Joseph kudakora kandi ayo mafaranga akaba ari menshi cyane kuki ushaka kuyatanga mu rusengero ati mu rusengero mama sinzi igihe aheruka gutanga 1/10 ati nabarumuna banjye bo rwose sinzi ko babikora ati rero ubu 1,000 n'icyo ntangiye mama ikindi ni cy'abarumuna banjye kimwe ni cya Ivan ikindi ni cya Joani ati noneho turambaza ati se ubwo wanditseho n'izina ryawe nibura ngo kiriziya ibanagushimire ko ari amafaranga menshi atari ko ntabwo ari ngombwa ati kuko ntabwo nk'abantu ndaha Imana so bye byarantangaje cyane kuko nka nyina wa mugane nibyo hari iminsi ntatangaga 1/10 no muri ibi bihe bya corona byo mu gihe abantu batajyaga no mu rusengero cyane ariko uwo yarabitekereza akabyibuka muri uku kuremba kwe kose ikindi cya kabiri ndibuka ko yajyaga mbona nyine nje kumureba akabona ndababaye akambwira ati ariko wagiye wizera ikintu rero cyanyeretse ko
Yosefu yakundaga Imana cyane kandi agakunda n'abantu. Nsubiye inyuma ho gato, hari ikintu nibutse ibyo twigeze gukora ubwo icyo gihe yari afite imyaka 18. Turi mu rugo, higeze kuza umuntu wasinze ashaka gukingura umuryango hasi ariko atari uw'inzu yacu, ashaka gukingura main door yo hanze yinjira mu nzu, ayitera umugeri iramukata ava amaraso. Abantu bose mbese urebye twese twari twamurakariye uwo muntu, tuvuga tuti umuntu w'umusinzi wa bise urugi umugeri, ndetse n'abaturanyi n'iki twese ureba wamuhamagarira polisi. Yarirutse ashwanyabuzisha intuza ishuka, araza amuhambira ukuguru kugira ngo atava, aramuryamisha neza ahamagara ambulance. Kandi hari abantu bakuru benshi twese ntawe dutekereza, nge naramutonganyije ntayo se kuki ugiye kuncira ishuka. Ari kwishuka ntabwo irutuye umuntu nzayikugurira, ariko umuntu ye gupfa. Byanyeretse ko ari umwana wari ufite n'urukundo n'imbabazi. Mbese hari ibintu byinshi yajyaga atangaho urugero, n'abarumuna be baramwubahaga cyane, yabaga avuze ikintu bakacyubaha bose, kuko yari umuntu buri gihe wigisha kubabarira kandi akagira urukundo, akagira kuba inyangamugayo kandi ari umwana. Kuva ari umwana bamwitaga gentleman. Ntabwo yigeze adukoza isoni. Hanyuma naho arwariye yabwiye abaganga ko adashaka kurushya umuryango we. Mushiki waramubwiye ati ntabwo turushya rwose, ariko waravuga ati ntabwo mbishaka, sinshaka kugira umuntu ndushya, kandi ndi ready kwitahira kuko nzi ko aho nzajya ari heza. Ikintu nshimira Imana nzi ko Yosefu yagiye aheza. Thank you.
more than I can be. You raise me up to more than I can be.